nimba nawe wizeraga yuko hari hari ifite ibintu uzakora kugira ngo Imana ikujyane mu ijuru urayobye urarimbutse Imana yagennye yuko abazakizwa abazajya mu ijuru ari abiringiye iby'umwana w'Imana yakoze papa ari byo bakora iby'umwana w'Imana ubwe yakoze ku musaraba umurimo Imana yikoreye muri Kristo niyo wonyine ubasha gutsindisha umunyabyaha agahabwa ubugingo buhoraho ntabwo ari umurimo wawe umurimo wawe ni ikizira mu maso y'Imana uyu munsi rero wigiriye inama nziza ukaba ukunda ko k'ubugingo bwawe ukaba wikunda mu buryo bwose warekeraho kwiringira imirimo yawe warekeraho kwibwira yuko Imana izakwemera binyuze mu kindi ndetse warekeraho ubugome bwose ndetse no kutita ku by'Imana kuko n'igihe ushobora kuvuga ibi ngibi akaba umuvuga ati ko njye imirimo yawe sinyiringire ndetse n'ibyo by'Imana sinyitayeho nawe ni ukunze kubikana kutabijyamo na byo ubwabyo ni incyambere y'Imana kandi bizakwibwira ariko icyakubereye cyiza ni uko wahunga umujinya w'Imana uhungiye umwana w'Imana Yesu Kristo ukizera igitambo cye ukizera yuko igihe yari ku musaraba ibyaha byawe byose byamugiyeho bikamushukwaho hanyuma akabihanirwa nk'aho ari we akabikoze ubwe hanyuma imana ikimara kubona kwizera kwawe ndetse n'uburyo ibyaha byawe byakuweho muri kristo igukuraho ibyaha byawe byose ukabuhindutse umukiranutsi mu maso y'imana niyo mpamvu hari abantu bavuga ngo ngo njye ndi umukiranutsi we ntabwo ari ukwirata uwizeye wese aba ahindutse umukiranutsi mu maso y'imana kuko wizeye imana imubara ibyaha bye byose agahabwa ubugingo buhoraho